ariko ku umwe wese uko twavuze ko ari inshamo yari inshamake sinzi niba ari ngombwa ko twagaruka kuri buri umwe wese nubwo ubushize twari twayisobanuye kandi buri wose nta n'umwe utari murakoze perezida w'inteko honorable judge n'abacamanza icya mbere na mbere ngira ngo kubirego nshinjwa nibyo koko hari ibyo ntakwihakana bitewe n'uko nabo nayoboraga abahari ari uwo mutwe ibyo ikibazo muri voko voice so rero icyo nashaka kugira ngo nsobanure n'uko kuvuga ngo ibyaha ndabyemera n'uko harimo ibigaragara kandi muri ibyo ngibyo icyaha cya mbere uwo mutwe nibyo koko wari uhari arubatswe icya kabiri kuba twarabaye muri Congo ari naho twibatubakiwe umutwe nibyo gusa ku cya nyuma nk'ibyo by'ubugizi bwa nabi nagira icyo ngisobanuraho icyambere cyo ndumva nta kintu nacyo yes yes wawinjiyemo na objection ubugambanyi cyacyo kugira na gutizwa icyo ngicyo ndumva nabwo ngisobanuyeho uburyo bugambanyi keretse uri mu gihugu naho aho narindi sinzi niba nari kuba narigeze nkandagira mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se nkaba hari n'ikintu na kimwe nigeze nkorera mu gihugu cy'u Rwanda so ubwo bugambanyi rero kereka ari attempted ariko ntibyabaye in action ibyo nshatse kuvuga ni iki nuko ubwo bugambanyi nabwo bari kuzaba ari uko yakandagiye mu gihugu cy'u Rwanda ariko sinigeze nkandagira no ku mupaka warwo cyangwa se no gutunga ibuye ndumva kuri icyo cyaha cya kabiri ari icyo nasobanura
ugambanye umuntu ari uko hari action bakoze but I heard there is no any action yigeze ba icyo ngicyo ndakivugaho kuko umushinjacyaha hari ikintu yakomeje asubiraho Uganda nkuko yivuga yakomeje avuga izina rya Johnson Captain Johnson ndumva atari we wamvanye Kampala ngo njyane mbarara ngo ashakire ibyangombwa ndumva yakomeje azamo cyane muri statement yangira ngo agaragara ko hari aho twahuriye njyana nawe ageza Kampala that was all so from Kampala mbarara mbarara muri mupaka wa Tanzania I was alone with na Charles hamwe na Sandy uwo captain ntawe yarari nicyo nashaka kugira ngo nsobanure kuri party ya Uganda part of Burundi byo twahuye n'abayobozi nibyo that's why I said nicyo cya gatatu yes niyo mpamvu mvuga ngo nicyo cya gatatu I believe ko bamwe muri commanders igihugu cy'u Burundi ahuye nabo iyo mpamvu ndavuze ngo icya gatatu nacyo kuba nkemera nacyo kuba nkemera muri uru rwego yes ayo se commanders wa Uganda you say commanders wa Uganda ruba commanders z'u Burundi no no nta commander wa Uganda n'umwe rigeze nkora nawe gero no worry nta no Johnson yazanye na Sande kuko nge namumenye batandukanye na Sande ambwira ko yari amuherekeje ariko nta kindi kintu yigeze amorera na kimwe umutwe w'abagizi ba nabi ibyo sinzi ukuntu nanabisobanura kuko uri bugizi bwa nabi ni igikorwa ntabwo ari stories ni ukuvuga ko niba ari igikorwa icyo gihe nakaba yaragikoreye Kongo kubera ko Kongo niho nubakiwe umutwe uwo bugizi bwa nabi nakaba yaragikoreye abanyamurenge abafureru n'ukuri mu mutwe w'abagizi ba nabi hari ukurema ukajyaho oya uwo wasinzi uwo bagizi ba nabi sinzi uko umuntu yanabutamiga ko ndumva ari nka armed bandits cyangwa se thugs ngiye kubwanje uko mbyumva kandi uwo mutwe wakabaye narawuremye ukavuga ngo waza no mu Rwanda wenda ukaba hari action iba uba warakoze ariko kuba kuvuga ngo wararemwe ndumva ntigeze ndema uwo mutwe wa armed bandits kuko ari ibyo ngibyo muraza no gusanga ko niba hari n'igikorwa ngisirigeze ngera no ku mutaka w'u Rwanda cyangwa se ngombe natera nibuye mu Rwanda cyangwa se n'ubwo bugizi bwa nabi hari umunyarwanda nigeze mbukorera mfite uwo mutwe w'abagizi ba nabi so ngiye nkumva rero kuri icyo kirego nacyo cya kane ari uko ngo nagisobanura ko nta bugizi bwa nabi kuko nta wigeze andega ku mutwe nari inyoboye ko hari ikibi wagiriye abanyarwanda cyangwa se n'abanyekongo numva ari uko nagisobanura icyo gihe ari umutwe wari uhari wa gisirikare ariko wayo mabandi cyangwa se kugira kugira neza se no ibyo ngibyo byo kuvuga ngo umutwe w'abagizi ba nabi kereka hari na action yigeze kuko nta na attempted yigeze ndaba uwo mutwe kuba uhari bawushinja kubera ko hari igikorwa yakoze ariko nta gikorwa kigeze kiba ku butaka bw'u Rwanda ese no muri Kongo kuko byakaba yari ibyo Kongo ubwayo niyo yakaba yaranamfashe mbere akaba yarandeze nkaburanira yo cyangwa ikaba yarashize no mu rukiko ko hari ikintu kibi nakoze ku baturage bayo n'umva roko ko ba president asobanura
nzu ushacya basobanuye yose yemera Uganda, Burundi, Congo, uwa yibisobanuye nzira yo wayemera izi yakati bamvuye Uganda izo procedures zose uko yamahira nayaciyemo nayaciyemo uko bayivuze n'umuyobozi kuva Tanzania ninjira Burundi iyo process nakoresheje sibye ko nta no mushinja cyaha yigeze kuvuga ko hari abanyakiriye ku mupaka wa Kobero ntabwo ari byo najya nagiye genyine ntabwo yigeze n'iki Kobero yigeze kubivuga ko mupaka wa Tanzania no Burundi ko hari abayobozi b'Urundi banyakiriye ntabwo ari byo urumva hari ibintu cyane kwiyoboraho cyangwa abazuriza bakoresha yewe ndarangije nta kindi numva nakongera kuge narangije nta kindi nakongera n'etse pabwe jambo n'ubwo kiriya batumiye turumvise nk'uko yerekeranye n'ubugambo no kubikorezwa nabi cyacya kabiri cyacya kane Merci, Monsieur le Président du siège. Merci, Monsieur le Président, honorable juge. Prasanga, ibyo retired major Abib avuga birahuye presque byose n'ibyo ushinjacyaha bwasobanuye. Tukaba tukiri muri détention provisoire. Turashakwere ku rukiko ko ndetse ibyo ashinjwa arabyemera hakaba ari différence no yavuze ku ubugambanyi aho retired major Habib avuga ko ubugambanyi akagombye kubwemera keretse ari mu gihugu kuko atigeze akandagira mu gihugu cy'u Rwanda even ku mupaka turasanga bira tuzabisobanura neza mu igihe cyo kuburana urubanza mu mizi kuri mpamvu tubereye aho ngaho hari ukuntu umuntu afungwa ariko adasobanukiwe amategeko neza ntabwo aribyo twavuga muri detention turaza kugira akanya ko kwishyira no mu myanzuro ariko icyo nshaka icyo mvugaho cyane nuko nibyo ubushinjacyaha bwasobanuye murasanga nta perereza ubushinjacyaha bwakoze nibyo majoro wenyine bazaniye fite privea ibazwa rye rifite amapaje arindwi yabyivugiye byose aho bagendaga ibyo bakoraga niyo mpamvu anemera n'ibyaha ibyo twifuza pour l'instant Monsieur le Président du siège honorable juge tukaba twifuza ko hakorwa nibura procedure accélérée kubera ko yemeye ibyaha tukaba twifuza ko hakorwa procedure accélérée hakoreshwa nibura ingingo za 33, 34, 35 kubera kwemera icyaha. Tukaba ibyo atumva neza cyangwa ibyo mutumvikanaho neza byerekeye kure mu mutwe w'abagizi banabi no kwerekeye n'ibyerekeye ubugambanyi tukaba tuzabisobanura mu rubanza mu mizi kuko uyu munsi turi muri detention provisoire murakoze nyakubahwa president banyakubahwa abacamanza Thank you.
Nakoze nyakubahwa Perezida w'Inteko. Turamutse abyumva ukundi twasabaga kugira icyo tuba twakiriye ku bijyanye n'ibyaha akekwaho kugira ngo tukivireho rimwe na metre n'uwo yunganira tucyumvikane neza. Cyane cyane ko tugiye kugaruka ku kubaba ngo iby'ubugambanyi no gukorera umutwa kugira ngo bizagarukwa mu rubanza mwiza. Ariko twumva tutabyumva kimwe kuko nifunga nifungurwa agomba kuba impamvu zikomeye no kubyaha byumvikana impamvu yawe. Ahanganya kwa Perezida na Labejije ikiza ni uko Abiba afite umwunganira ariko mwabibonye ko muri expose de fait ni ukugambirira kugirira nabi ubutegetsi buriho cyane cyane ko hanakoreshejwe nk'uko na Bibu yigeze kukivugaho ati kereka yiba ari ukubigambirira kuko ni nayo mpamvu hakoreshejwe ingingo ya 20 y'itegeko twavuze ariko twakoresheje kuko turasaba umushinjacyaha ayisome mugenzi wanjye kugira ngo ari Abiba byumve neza na metre kugira ngo icyo tukigireho rimwe. Nakoze nyakubahwa Perezida w'Inteko n'abacamanza ingingo ya 20 yagiye ikurikiranye ya 2002 ni ugucura umugambi wo gukora ibyaha. Igika cya mbere kiravuga ngo gucura umugambi wo gukora icyaha mu bwumvikane hagati y'abantu babiri cyangwa benshi bugamije gukora icyaha cyakorwa n'umwe cyangwa benshi muri bo. Gucura umugambi wo gukora icyaha gihanishwa igihano giteganyirijwe icyaha cyacuriwe uwo mugambi. Icyaha cyacuriwe rero uwo mugambi nicyo kiri mu ngingo, reka dukomeze ingingo tuyirangize. Igika cya gatatu kiravuga ngo umuntu wese uri mu mugambi wo gutegura akabimenyesha ubutegetsi bw'igihugu, inzego z'ubutabera cyangwa iz'umutekano ko hategurwa ibyaha, akabimenyesha n'amazina y'abagome n'ay'ibyitso byabo, asonerwa igihano giteganyirijwe icyaha cyo gucura umugambi mu gihe ibyo abikoze mbere y'uko icyaha gicurirwa umugambi gikorwa. Hanyuma rero icyo cyaha cyacurirwaga uwo mugambi nicyo kiri mu ngingo ya 202 muri iri tegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Nayo tuyisome, ndavuga ngo kugirira nabi ubutegetsi buriho cyangwa ni kugirira nabi ubutegetsi buriho nicyo yarezwe. Umuntu wese ukora igikorwa cyo kugirira nabi ubutegetsi buriho cyangwa cyo kubuhirika akoresheje intambara cyangwa izindi mbaraga zose. Kabiri, ukora igikorwa kigamije kugirira nabi Perezida wa Repubulika, agamije kugirira nabi ubutegetsi buriho cyangwa cyo kubuhirika, abakoze icyaha, iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo cya burundu. Rero iyi ngingo ya 20 hariho igikorwa gitegura kugirira nabi ubutegetsi buriho. Arakoze umushinjacyaha mugenzi wanjye, aho twagira ngo twagire rimwe na nyiri uregwa byumve neza ndetse na metre kubitega ngo urubanza mu mizi twasanze bitaba ari byo. Aho niyo twatashaka gutanga ibisobanuro, aho Abibu yavuze ngo nta any action yigeze akora ku butaka bw'u Rwanda, ntabwo niyo mpamvu atakemera. Ndibaza nyuma yo kumusobanurira uko itegeko ribiteganya araza kuvuga vyuye ukabyumva.
tugifite ijambo na kwa president reka tujye ku cyaha cyane kijyanye n'umutwe w'abagizi ba nabi aho yavuze ati nta nibuye nigeze ntera ku butaka mu Rwanda nta kireva gute ati numva ari nka Ahmed Bandiz ati oya ntabwo ari ku itegeko rivuga turasaba umushinjwa cyamugenzi wanjye yongera dusomere kugira ngo abiba byumve neza na metre turabize ko metre z'amategeko aho kugira ngo tuzikivire muri tukivireho rimwe na somere na dusomere ingingo ya 224 ngo president ko abacamanza ingingo ya 224 ivuga gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kuwujyamo igira iti umuntu wese urema umutwe ugamije kugirira nabi abantu cyangwa ibyabo hatitawe ku mubare w'abawugize cyangwa igihe uzamara ufasha kuwushyiraho uwuyobora uwutunganya uwujyamo woshya abandi kuwujyamo uwushyiramo abantu ku gahato abakoze icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igihano kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 bitabangamiye ibiteganywa mu ngingo ya 52 y'itegeko mu gihe habaye isubiracyaha igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 15 ariko kitarenze imyaka 20 arakoze umushinjacyaha aha ngaha tubivuze kugira ngo ari Habib ndetse n'abagenzi be basobanukiwe bumve neza ikitegeko rivuga ku bijyanye umutwe w'abagizi ba nabi ari uno kujyamo kwemera kujyamo waba umuyobozi cyangwa utari umuyobozi ariko wemeye kujyamo mu nsigamije n'ubugambanye ko ari ukugambira kugira nabi ubutegetsi buriho kugira ngo approche Habib ya uburyo yabyisobanuyeho ndetse na metre we n'abagenzi batabikomereza muri iyo angle nibyo twagira ngo cyumvikane kwikubiti murakoze nyakubahwa metre ko yari Murakoze monsieur le président honorable juge niko tayat major Habib yavuze we yemera ko yari mu mutwe murumva ko je suis là pour protéger mon client niba hari amaterme amategeko atumvise akabazi ko kure mu mutwe biba biri bigomba kureka mu butaka bw'u Rwanda nkuko yabyisobanuye yemeye ko yari mu mutwe ntabwo yemeye ko yari mu mutwe wo kuza kugira nabi abanyarwanda cyangwa ubutegetsi buriho niyo mpamvu nabivuze na n'ubu mbivuga ko ushobora kugira icyo mbivuga ko turi muri penali mba ndi inyuma y'umupira amusomeye yemeye ko yaremye umutwe ariko kurangiza ibisobanuro byo kurema umutwe no kugera kuri finalite ntabwo abyemeye nabasaba ukiye uko rwakongera ukamuha ijambo kwamaze kubyumva akagira icyo bisobanuraho nange ndi nyuma ye murakoze monsieur le président honorable juge ugambanye ku cyaha tubwira n'abubwiye ariko wakubwiye perezida ngo bitari wemeye ku buryo busesuye ushobora kuzamufata nyakubahwa perezida yesi ngira ngo nkuko ubushinjacyaha bagaragaje ayo mategeko ibyo ari byo byose ni nka bya bindi umuntu akora action plan ariko finally ishobora kuba revised cyangwa se ntinagerweho ushaka kugira umugambi ariko ntunda ugereho nkuko twabivuze umugambi washiriye mu nzira kuko ntawo action yigeze iba ariko nubwo byari bigambirwe bityo ntabwo nari nageze kuri destination nk'uko
binavugwa ariko finally nkuko byose nari nabivuze my last word kuri ibyo ngibyo navuga ko bisabira imbabazi kandi wenda atari ugutegereza ikindi gihe this nibyo najye mvuga ibya mbere nabyemeye yes so nkaba mbisabira imbabazi rero uru rwego Je suis un peu plus de temps. Na mpamvu noneho gukomeza tutegeza procedure isanzwe turasaba uruki uko bakoresha procedure accélérée kuko litige cyangwa contentieux tore dufitanye n'ubushinjacyaha kuri iriya niveau imaze kuvaho urakoze monsieur le président urakoze honorable juge turumva nyakwa president mutwemereye twaza kubivuga nyuma no kwabanye amaze kwisobanura kuko urubanza ruri hamwe twaza tukumva n'abandi twakubivugira rimwe yasho we take note Je suis un peu plus de temps.
twadubaki imodoka atwerekeza mu kito cy'arugomba kurusije badupakira ubwato baratujyana kwakirwa n'ubita nyamusaraba aratujyana atugeza mu ijana ubu kuko nahageze bisobanura yuko ujyamo atari mu bushake bwanjye ariko iki cyanda kiremera kigisabira n'imbabazi ubugambo icyo cyakubwira nawe utese uriho bw'u Rwanda amakazi icyo ngicyo ndumva sinkemera kuko nta bugambanyi nagize ngira habe na gato kuko ntabwo urwo rugaga rw'amashyaka atanu rwishyize hamwe rukitwa P5 aho bicaye bagatekereza gushyiraho igisirikare ntabwo jyewe nari impari ndumva ko rero ubwo bugambanyi jyewe ntabwo naba narakoze kugirana umubano n'ikindi gihugu agambiriwe ufuze intambara kugiranira umubano n'ikindi gihugu hagamije gushaza intambara yego kuko iki gihugu nari nkirimo cy'u Burundi ariko ntabwo nari nakigiyemo ngiye kugiranira umubano n'igihugu kugira ngo ushaze intambara nahagiye mfite imyaka 11 muri 2006 nari ngiye njyanwa na famiye ngiye burundu bwo kurera urumva rero icyo gihe n'ubu ngubu igikorwa cyabayeho ntaho bisa bisanira no kugenda kwa nyuma igihugu cy'u Burundi ngiye ntabwo nari ngiye kujyana umubano n'iki gihugu kugira ngo dushaze intambara icyo nacyo sinkemye uri umutwe ugize uba nabi icyo ngicyo ndumva ndacyemera kuko uwo mutwe nari nkurimo kandi nkagisabira n'imbabazi nete urusengero mukeba ngo si ibyo asobanura urukiko cyane cyane icyaha cya mbere n'icya kane iyo nta kibazo bifite aremera ko yinjiye mu twenge butemewe akanemera ko ari umutwe w'abagizi ba nabi ariko ibindi bibiri ubugambo ari kuzana umubano n'ikindi gihugu urubaho rufite ikibazo yavuze ko atabyemera rero uramudefanda muri uwo murongo ndi aza ko mwavuganye neza cyangwa niba nta uri bumugire ubwo byose ni ibyawe n'umukiriya wawe murakoze nyakubahwa perezida abanyarwanda b'abacamanza umurongo ni umunyakubahwa perezida kandi uko biri kose turi mu rubanza rw'ifunga n'ifungura kandi turizera ko igihe cy'urubanza mu mizi ubushinjacyaha bwa gisirikare buzakora undi mwanzuro usobanutse w'uruhare rwa buri wese muri ibi byaha urabona ni ibyaha bine ariko ni ibyaha muri rusange barega ubushinjacyaha bukurikiranyeho aba bose bari hano ariko ndagira ngo nitugera mu rubanza mu mizi ubushinjacyaha buzagaragaza uko biri kose ku gutanga uruhare rwa buri wese naho iyi globalization mu by'ukuri ndabona wenda isa n'iremereye icyo gituma muri uyu mwanya w'unganira aremera icyaha cya mbere n'icyaha cya nyuma cya kane icyaha cy'ubugambanyi reka mvuge ko icyaha cy'ubugambanyi bwo kugirira nabi ubutegetsi uyu Twizeyimana Patrick ni umwana muto w'imyaka 20 yagiye afite imyaka 22 ni umwana muto mu by'ukuri utanazi aho ubwo bugambanyi bwakorerwaga niyo mpamvu ahakana
atutwebwe twaratwawe twaratwaga buje gusa nko tambaraga fari dufite zo kwirwanaho cyangwa se naivete naivete yiwe nayo yanagenda ariko kugira ngo abe yaricaye ko rubugambanyi ni yavuga ati sinzi iyo byakorewe twari dufite abayobozi dufite abayobozi batuyoboye ubwo bugambanyi bwacurwaga n'abandi bwakorwaga n'abandi cyo gituma mvuge ngo ubushinjacyaha bwa gisirikare muri mu rubanza mu mizi aho buzagaragaza mu cyukuri uruhare rwa buri wese barahangaha gasanga njya kwa president mvukuri wenda mu gucurwa bugambanyi bwo kuzagirira nabi u Rwanda ibyo harababicuraga harabacuraga uwo mugambi harabakoraga ubwo bugambanyi batari mu yunguyu twizeye Imana Patrick kumwana bashira hariya urumva ndaba nibo babandi bitaga bakadogo mu cyukuri batamenya byinshi bigambiriwe batamenya byinshi bigambiriwe bikorwa kazakorwa icyo nuko nakivuganya kwa president kucya gatatu kugirira nabi kugira umubano n'ikindi gihugu buzashoza intambara nacyo kingi kiri kwa president mvukuri aho yarari mu Burundi nkuko bivuze nta murundi bigeze bavugana urumva ko bana mutwaye uwo munsi bamutwaye iryo joro baraye bamwambukije muri Kongo nta murundi bavuganye ni ukuvuga ngo aho yaje guhumura amaso yarageze mu bijabo bamushyira muri training ariko nta murundi bavuganye umuyobozi wo mu Burundi bavuganye ngo bacure umugambi wo kuzagirira nabo kuzashoza intambara bayishoreza u Rwanda nta muyobozi mu Bugande byigeze bavugana ko bagiye gucura umugambi wo kuzagirira nabo u Rwanda iyo ni umuntu wari uri aho ngaho utwawe kuba harabayeho kugirana umubano n'ikindi gihugu ngo bazashoze intambara ku Rwanda twumva mu by'ukuri nta ruhare rwa twumva rugaragara cyane nta ruhare rugaragara cyane yari umuntu utwarwa yari afite abayobozi bamuyoboye bacura uwo mugambi kandi numva abenshi barabyemera nuko nabivuganye kwa perezida kuri ibyaha byo mbakana nuko uruhare rwe aravuga ati ntabwo rufatika cyane mu by'ukuri nari umwana mutwa watwarwaga kandi ntekereza ko abo bantwaraga nibo bacuraga uyu mugambi nibo bakorwa ubwo bugambanyi nje ngashorerwa ibyo murakoze kwa perezida nyine ko bacamanza Nawe tugiye ku bushacyaha hari icyo umwanda kuvuga ngo nibura ko tujya tumubwira kimwe nawe nakoze nyakwa perezida mu macamanza ku kijyanye na Uwizeyimana Patrick ntabwo natwe turi busubire mu bijyanye n'ingingo z'amategeko kuko zirasobanutse nk'uko Me Rusengo yavuze tuzabigarukaho mu gihe cy'umumizi icyo tugira gusoma ku musoke ni uko Patrick atari umwana atari na kadogo itegeko riteganya umwana uwo ari we icyo Me yavuze ku musoke gusa cyangwa icyo si umwana si na kadogo njyama metero wari muri perspective yuko umwana ashobora kuba afite imyaka mike ariko atari umwana mu mategeko ntabwo ari umwana mu mategeko ni umwana muri kiriya gikorwa afite imyaka mike ku buryo ataje hano mu manama yo gucura umugambi yo gucura n'ubugambanyi izo nama atazigeramo mu by'ukuri hari bari bafite ababakuriye babijamo ibyo ngibyo
Duhereye ku cyaha cyo kwinjira umutwe w'ingabo utemewe. Umutwe w'ingabo utemewe nawe winjiyemo ariko nawe ujyanyemo mu buryo ntazi. Tubwire uko wabigiyemo. Najyanywe n'umuhungu yitwa Theogene w'umunyarwanda ambwira ko agiye kundangira akazi ko kujya gucukura amabuye y'agaciro muri Congo. Uri hehe icyo gihe? Nabaga Bujumbura mu Burenzi. Nagezeyo muri 2008. Ubwo nibwo yanjyanye ku witwa Mandela. Mandela telefona umugabo yitwa Maso w'Umurundi. Ubwo yanjyanye urupango harimo umugabo w'Umunyarwanda yitwa Rashid, basanga abandi bagera kuri 21 mu wa 22. Twahamaze icyumweru dukingiraniye mu rupango. Ubwo bahise batwohereza muri Congo twakirwa n'umugabo yitwa Richard, niwe yatugejeje mu bicaro. Muri abo ngabo baba barahurira na Twizeyimana Patrick? Oya. N'abandi muri abo. Ari ku itariki 8 z'ukwa mbere 2018. Ubwo nibwo nageze mu bicaro nakirwa n'umugabo yitwaga Musa na Nyamusarawa niwe bitaga Fandeyari. Twiga imyitozo ya gisirikare niko ninjiye muri uwo mutwe. Je suis venu à la maison. Kugirana umubano n'ikindi gihugu hagambiriwe ubushobozi ntambara. Mu Burundi nahagiye ngiye gukora akazi ko mu resitora, ntabwo nari nzi yuko n'uwo mutwe wo kurwanya igihugu cy'u Rwanda uzaba. Uyu mutwe wagize uwa nabi. Umutwe w'abagizi ba nabi ndabyemera kuko nawe winjijwemo. Thank you.
Uretse nshuti uvuga ko umukiriya wa kimwe n'uwabanje n'ibyaha bibiri yemera ku buryo busesuye cya mbere n'icya kane ariko bibiri biri hagati bindi ntabwo abyemera icya kabiri n'icya gatatu yavuga ko yagiye i Burundi ajyanwe n'ibindi atari ubwira umubano n'igihugu ibyo yavuze byose babyumvise bamudefana murakoze nyakubahwa perezida w'inteko iburanisha namwe banyakubahwa bacamanza nk'uko bihoye iki Diogene abibwiye urukiko hari ibyaha yemera akanabisabira imbabazi akanicuza ku muryango mugari munyarwanda yakoreye ibyo byaha nibyo koko kwinjira mu mutwe w'ingabo utemewe yawinjiyemo ako dusaba urukiko ko rwazasuzumana ubushobozi uburyo yawinjiyemo yabisobanuye hano ko yari asanzwe ari umuntu ukora akazi ko muri resitora bakamushukisha ko azabona akazi keza kamuhemba amafaranga 5,000 by'amadolari ubwo azaba agiye gucukura amabuye y'agaciro muri Congo nuko yisanze muri uwo mutwe w'ingabo utemewe bityo rero nka mugenzi wanjye uvuye aha ngaha umbanjirije natwe kimwe n'uwunganira mudasiro natwe tukaba twumva ko hazashingirwa ku ngingo ya 35 ya CPP bityo hakabaho procedure accélérée kuko ku bwacu twe twumva nta rindi perereza ubushinjacyaha bwa gisirikare butegereje cyane cyane ko amakuru yose abahagaze imbere y'urukiko ndetse ku bw'umwihariko bihoye iki Diogene nunganiye akaba ari we wayatanze ayabwira ubushinjacyaha kandi twizeye ko ibyo yavuze byose yavugishije ukuri ntizimbye mu magambo rero ibyinshi bikubiye mu mwanzuro wacu twagejeje muri sisiteme murakoze monsieur le président namwe banyakubahwa bacamanza ndashaka icyo uvuga ko urarutse mu gusobanurwaho kuko tugenda tuva ku muntu ngira ngo inyuma haraza kuba kwanzura rwose bamaze kwiregura Rero iki Diogene na Maître we inshuti bati icyaha cya mbere n'icya kane turabyemera yinjiye mu mutwe w'ingabo utemewe Diogene yinjiye mu mutwe w'ingabo utemewe ndetse akemera kugira umutwe w'abagizi ba nabi nyakubahwa perezida ibi ni ibyaha bifite uko bisobekeye ni konkuri ideya kimwe gihamagara kimwe rero kuvuga ngo ninjiye mu mutwe w'ingabo utemewe ndemera gukora umutwe w'abagizi ba nabi ese mwari mugiye gukora wari ugiye gukora iki Diogene nabigiyemo ntabizi nabisobanura ariko murebye iyo bakigera no na bijabo muzari mu nyandiko mvuguye aho yakiwe na ari musa na nyamusarara babwiwe ko baje gukora igisirikare cya P5 kigamije gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda ako wakazi yagaragaje abwiwe icyo aje gukora n'umugambi wacyo arakoze ubwo hari mu kwezi kwa mbere 2018 yaje kurushwa ingufu na FRDC afatwa cyangwa ari ripotinga mu kwa gatandatu 2019 umwaka n'amezi atandatu nyakubahwa perezida ni izihe mbaraga zaba zari zimuriho amezi 18 yarabwiwe ku munsi wa mbere icyo aje gukora n'ikigambiriwe kuba atarawikuyemo yavuga ate ko ibyo atabyo cyatangiye ntabwo rero iyo association kwinjira muri uwo mutwe yarazi ikigamije
hapo aruwo ndi mugambi wa rugari yaubije marsuibra nuko munyari kumvugoze abisobanura tukumva rero ntabwo mutwaro wo kujya kugira wundi mugambi wo gukora nuko birukiranye ko ibyaha birakururana birinjiranamo nta kuntu wavuga ngo uremera kujya umutso w'ingabo utemewe kuko ingabo ntabwo ari cyo yarayonye imbunda yarazigishije abwirwa icyo kiganiro twumva rero ngaho nyakubahwa perezida ari ubwidinisha nka twumva dukurikije nawe briefing yiyemera mu nyandiko mvugo ze yahawe briefing yahawe akigera kuri training itariki 8 z'ukwa mbere 2018 twumva bihagije kuba n'icyaha cya kabiri kijyanye no kugira umugambi wo kugira nabi ubutegetsi buriho kuko yari yanabibwiwe arabivugurirwa arabyemera arakomeza kubivamo ntabwo ari ku mbaraga ze habaye imbaraga z'umuntu muzima so nicyo twavugaho nyakubahwa perezida yenda ku kijyanye no gucura no kugirana umubano aha turaza kubigarukaho bumvise abavoka bamaze kuvuga wenda niba nabyumva neza abari bukurikire babyumva uko tubyumva ntibongere kubisubiramo constitution yagennye uburyo inzego zikora icyo ubushinjacyaha gukora ubucamanza gukora n'ubwunganizi rero kuvuga ngo ubushinjacyaha turabona bwararangije iperereza birashikira reka ibyo tuzabigarukaho nyuma y'iperereza mu mizi ushobora kuba hagira igikomeza kuboneka cyangwa ikiboneke ariko none ahangaha kuvuga ngo ngo nta mugambi ngo twanakoranye nabo muri uyu mwanya nk'uko abametero yavuze mu mizi tuzatanga ibisobanuro birangiye ariko ku byagezweho mu iperereza ry'ubushinjacyaha ari nayo mpamvu y'uru rubanza twifunga n'ifungwa ni ukubera impamvu zikomeye impamvu zikomeye icyo ari cyo kigendo 2017 aho ngaho tuzatanga ubusobanuro bwanjye murakoze perezida w'inteko iburanisha namwe banyakubahwa bacamanza ubushinjacyaha buvuze ko yahuguriwe Bihoyiki Diogene yahuguriwe anakangurirwa kugira umugambi wo kugira nabi ubutegetsi buriho nyamara nk'uko we yabyivugiye mu mabazwa atandukanye yisanze muri icyo gisirikare kandi yagaragaje uburyo uwashoboraga gutoroka yicirwaga imbere y'abandi nibwo rero muri yambushi yaje guprofitiraho abonye barashwe noneho yiripotinga ku buyobozi bwa Monisco nk'uko mu mabazwa ye n'ukuntu yagiye asubiza yagaragaje uburyo yahawe Monisco kugeza ubwo ageze imbere y'uru rukiko dusanga rero kuba yarinjiye ukwezi kwa mbere 2018 ntibyari bimworoheye guhita bamugezaho umugambi bafite ngo ahite yiyopoza ahubwo yabayemo arengera ubuzima bwe aribwo yaje guprofita muri iki gihe cyambushi noneho yiripotinga ku ngabo za Monisco mu by'ukuri ntabwo habaye izindi mbaraga zirenze ahubwo we yaje kugarura umutima nyuma yumva ko ibyo bikorwa bamukaguriraga bihabanye n'umutimanama we n'uburyo yabyisanzemo ibindi tubihariye ubushobozi bw'urukiko ruzagendere ku mvugo ze rugendere no ku bimenyetso by'ubushinjacyaha murakoze mwatire ngo mwamwicaye
Mbarushimana Ildefonse. Uyu Mbarushimana Ildefonse yari kunganirwa na mugenzi wanjye yabishyize muri systeme yari yasabye ko Maître Uwiragiye Bitisamu dukorera muri kabine imwe twagiye no kubasura turi hamwe n'umwanzuro we yarawuteguye ubwo niba yaba ari ategereje ko abandi baburana noneho akabaza ko yari afite urubanza saa tanu ubushize yari yasabye ko yaburana mbere azi ko saa tatu urubanza ruba rutangiye mwinjira saa yine biba bitamushobokera cyangwa se kuko twaruteguraniye hamwe ariko umwanzuro uri muri sisiteme we namufasha ntacyo byaba bibangamiye oya keretse ariko araza kuza muri sisiteme yashyizemo nk'uko nabimenyesheje mu iburanisha ry'ubushize ndagera mu kigo saa munani kuko mfite urundi rubanza ije y'igasaba saa yine oya uwo ni Rwagasore ntabwo ari uwo ni Rwagasore gusaba uzagurana mbere y'abandi kubera ko mfite urundi rubanza ejo tariki cumi n'umunani ku rukiko rw'ubucuruzi ku Kimihurura saa tanu ariko ubu mwavuganye karaza saa munani yego kamubwire mwibutse ko ari saa munani Nsanzimana Patrick ndo bigira yena Nsanzimana Patrick katwere Joseph na Byaremana Kambosi nigire yena ah ko metre wanyu n'umwe metre y'Imana Emmanuel ubwo murabanza muvuge hanyuma arafatira kimwe ijambo nta kibazo Nsanzimana Patrick naho ereguri ibyaso bisubiyemo kenshi ndibaza ko babyumvise ariko narareka nongere mwibutse kwinjira umutwe w'umugabo utemewe hera kuri iki ngicyo murakoze nyakubahwa perezida w'inteko icyo cyaha cya mbere ndabonekana narakibayemo mu gihe nakinjijwemo ibitaro